hareka twongere tubasuhuze mu ijosi kudukurikirana kuba waba uri mu rwanda cyangwa se uherereye hanze y'igihugu cy'u rwanda aho waba uherereye hose hano muri iyi si tuguhaye ikaze ku biganiro byacu ushobora kuba umeze neza cyangwa se utameze neza tukwibutsa ugomba kwihangana kubera ko ibihe bihora bihinduka kandi nta muntu uhorana ibyishimo birazwi cyane rero niyo mpamvu nanjye yinjiye uyu munsi amasaha uje kubagezaho amakuru yamenyekanye mwabonye ko uyu munsi hirya uri hacicikana amafoto y'akababaro uyu mukobwa mwiza umukobwa w'amababi mwiza kabisa witabye imana yigaga muri kaminuza y'u rwanda ariko muri aya masaha akaba atagiwe umwuka w'abazima ihuriro rero iri uvugwa ndetse abantu benshi cyane bagaragaje akababaro gakomeye batewe n'urupfu rw'uyu mukobwa kubera ko inshuti ze abavandimwe ndetse n'abo biganaga byagaragaye ko bahuye n'akababaro gakomeye cyane dukomeze turebera hamwe ku bijyanye n’iyi nkuru aho iyi nkuru yaje ari incamugongo ku bantu benshi ndetse abantu bahura n'akababaro gakomeye gakomeye cyane umukobwa rero bita mutoni naom umukobwa bita mutoni naom akaba yigaga muri kampisi muri kaminuza y'u rwanda y'igikondo akaba yitabye imana yitabye imana rero ku buryo abantu bibajije icyaba cya cy'ibijyanye n'urupfu rwe abantu babyibajijeho cyane ariko ku itangazo ryasohotse ryavuze ko yari amaze iminsi mike cyane arwaye ariko byaje kumuhitiramo cyangwa se guhita bimwerekeza ku rupfu ibinyamakuru byinshi byabivuzeho ndetse n'abantu batandukanye bagiye bacicikana bavuga kuri urupfu rw'uyu mukobwa nta kintu kigaragara cyane kizwi gishobora kuba cyateje urupfu kuri uyu mukobwa ariko nk'uko byagiye bigaragara hari nka ku rubuga rwa twita Uh, student task for oforse uh, university university of rwanda uh, campus ya nyagatare uh, yo yanditse essence uh, uh, sensia condorence to the loss of uh, our fellows comrades mutoni naomi uh, hasi bahita bandika mwaka bibiri na cumi n'umunani kugeza bibiri na cumi n'icyenda she has been served as a general secretary at U university of, of rwanda nyagatare campis uh, task force then after hasi bahita bamanuka bandika to the far sick for some few days back she has passed away she has been serving, serving as secretary at the cbe gikondo campus, baitabandika uh, hasi bakubitaho agatima kari burike tukuntu cyangwa se umutima wacitsemo bandikaho lipo rero nk'uko mwagiye mubibona n'amafoto atandukanye y'uyu mukobwa witabye imana turacyakurikirana turacyakurikirana amakuru ye amakuru ye tumenye icyaba cyatumye byitaba imana ko azagenda azatuzagenda tuyabagezaho rero gusa muri iyi si ni ukwihangana kubura umukobwa nk'uyu wari ugeze mu gihe cyiza cyo kuba yakiyubaka bakagirira umuryango akamaro ni ikintu gikomeye cyane n'umuryango utaba ushoboye kwihanganira gusa ni ukubyakira kubera ko iyo turi mu isi biba bigomba kugenda gutyo kandi tukabyihanganira tukabyakira kubera ko ubuzima bwacu ni iryo herezo ryabwo iryo herezo ryabwo kandi hari umuntu uvuga ngo buri muntu agomba kuba kubaho nk'uri ku munsi wa nyuma rero twese tugomba guhora twiteguye kubera ko tutazi wa munsi cyangwa se isaha ukabana n'abantu neza kubera ko ari ibyo bishobora kugufasha kubaho neza muntagwo aba azi isaha n'umunsi azatahiraho rero turabakunda cyane mukomeze mudukurikirane tunakuitse gukana sabsicraibe kuri icami yacu kugira ngo gikomeza kubona amakuru meza tubagezaho cyaw cyaw